ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ryakuriye inzira ku murima ikipe ya APR FC ndetse n'Amagaju Football Club. Ibyo byagize ingaruka kuri APR kuko ngo abakinnyi batanu byari biteganyijwe yuko bazakina umukino wa Rutsiro batazawubonekamo kubera ibibazo bitandukanye. Ni ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ryateye utwatsi ubusabe bwa APR FC ndetse n'Amagaju zari zasabye ko hasuzumwa imisifurire y'imikino y'umunsi wa gatanu wa shampiyona, aho buri wese yavugaga ko ibyo yavugaga ndetse yuko arenganyijwe. Ferwafa ngo yemeje ko ibyo byemezo by'abasifuzi byafashwe kuri uwo mukino byari bikwiriye. Nyuma y'uko umukino APR FC yanganyijemo na Kiyovu ubusa ku busa, iyi kipe yandikiye Ferwafa isaba gusuzuma ibyemezo by'umusifuzi witwaga Rurisa Pasias. Bivuga ko hari penalty imwe ndetse ko hari n'ikarita itukura yahawe Leonard Sekiganda itari imukwiriye. Komisiyo ishinzwe imisifurire muri Ferwafa nyuma yo gusuzuma amashusho y'umukino yemeje ko ibyemezo byafashwe n'abasifuzi byari bikwiriye kandi ko bihuje n'amategeko y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda ndetse no muri Afurika. Ferwafa yatangaje ko ntacyo yabonye kinyuranyije n'amategeko y'imikorere y'abasifuzi kandi ko ibyemezo byafashwe byari bifite ishingiro. Ku ruhande rw'Amagaju nayo yandikiye ishyirahamwe isaba gusuzuma ikarita y'umutuku yahawe Rwema Amza ku mukino batsinzwemo na APR FC igitego kimwe ku busa. Amagaju yavugaga ko umukinnyi wabo nta kosa yakoze rikomeye ubwo yakiniraga nabi Aziz Basane ku minota 23 muri uwo mukino Kiyovu yahuyemo muri uwo mukino Amagaju yahuyemo na Rayon Sport. Nyuma yo gusuzuma amashusho, komisiyo y'imisifurire yemeje ko icyemezo cyafashwe cyari gikwiriye kuko umusifuzi yigereye ahabereye ikosa kandi ko yakurikiye amategeko agenga uyu mukino. Ibi byemezo bya Ferwafa byasohotse mu gihe APR iri kwitegura umukino w'umunsi wa gatandatu wa shampiyona aho izasura Rutsiro FC kuri stade Umuganda, akaba ari ku itariki ya 1 Ugushyingo 2025. Biteganyijwe ko iyi kipe izaba idafite abakinnyi batanu bakomeye barimo Leonard Sekiganda. Uyu nguyu ngo yahawe ikarita itukura, ntago yemerewe gukina uyu mukino nyuma yo guhabwa ikarita itukura ku mukino bakinyemo na Kiyovu Sport. Hari Jibril Watara ufite imvune, Memeri Dawo ufite imvune na Dawuda Yusuf uri mu bihano, Mamadusi nawe uri mu bihano. Umutoza mukuru APR Thierry Froga azaba afite imbogamizi zo kubaka 11 y'abakinnyi bazabanza mu kibuga kuko bamwe mu bakinnyi bakomeye bari hanze. Ferwafa imaze guhagarika abasifuzi batanu by'agateganyo mu rwego rwo gukurikirana ibirego byagiye bigaragazwa n'amakipe atandukanye muri shampiyona y'uyu mwaka. Iri shyirahamwe ryemeza ko rikomeje gusuzuma imikoreshereze y'abasifuzi n'imikorere yabo hagamijwe kuzamura ubunyangamugayo ndetse n'ubunyamwuga mu mikino y'imbere mu gihugu. Kugeza ubu amakipe atandukanye yagaragaje impungenge ku rwego rw'imisifurire, ariko Ferwafa yo ikavuga ko yizeye ubunyangamugayo bw'abasifuzi bayo kandi ko ibibazo byose bizakemurwa hakurikijwe amategeko.